Yiyicariye mu bivumu byo kwa sogokuru, niyumvira amajwi y'utunyoni, araririmba neza. Telefone yarampamagaye mu ijwi ry'akana gato cyane ngo nzagire nze kubasura, barankunda. Narabasuye bangwa mu nda, amarira nzenga mu maso. Rema ntawe ari mu mujyi. Ngeze mu mujyi nabonye Rehema na Gataro acaracara mu matagisi, imisatsi ye yahirimbiye. Turaganira, agira ati: "Naretse ishuri nshoka imishike kandi nari ndi muto cyane. Turumuna tunyita mama, tuba mu icumbi. Hari igihe ndambirwa ubuzima, mfashe ingoyi ngo ninaganike, amajwi meza nkumva aririmba mbwira." Rehema, reka kwiheba, hanagura amarira, ihore ihorere. Rehema, reka kwiheba, hanagura amarira, ihore ihorere. Mpore umuntu agatesi ninza nakuzanira bombo. Nataye ijoro ndandabirana, yasinziriye kera. Nageze mu mujyi na Gataro, defense yaza tukagereka, naba nagonzwe nirukanka rimwe ngahumba. Nkora ubuyaya n'umuvanda, shaka ibirayi nta buraya. Mabuja ntawe yari burayi. Saa 6 z'ijoro patoro wanjye yaje bigezo, asinagira ansagarira. Nyuma y'amakofe nanze aranyirukana. Ikindi, naretse gukora mu kabari, nirindaga bankorakora. Bucya mpitamo agatebo, ndarira cyane. Nsiga mbabwiye nubwo njye ndi imfubyi burara, winkorakora ntiwankoye y'amajwi meza araririmba mbwira. Rehema, reka kwiheba, hanagura amarira, ihore ihorere. Rehema, reka kwiheba, hanagura amarira, ihore ihorere. Y'amajwi meza araririmba, ariko mururirimba imyasiri iva mu gahinga ijya mu bikombe byose. Nuri igiti cyitwa umurehe, sangamo utunyoni tubiri tutagira ibaba, ryaracitse, turaririmba. Nararize, turampumuriza, mfata kamwe nkakita data, akandi mama, nkajya ndusura urwishe yanka. Bukeye bwaho nganje ngoboka, haza abahungu bishe utunyoni, ndiheba mba imfubyi kabiri. Burumpumuriza, Rehema yararize abimbwira, mutima wanjye ugateraguza cyane, uterera mu gituza muri iyi njyana. Umutima wateye buguma, nahise mfata inanga yanjye ndirimba neza muri iyi njyana, navuga nti: Rehema, reka kwiheba, hanagura.